nongeye kubasuhuza, wowe aka kanya uhisemo kudukurikira. Naragushimira ko uhisemo gukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya twageneye uruhererekane rw'ibiganiro, aho tuzajya twibanda cyane cyane ku kwiga imikoreshereze ya application zimwe na zimwe tubona muri telefone yacu. Ndetse za application gusa, ahubwo n'ibindi byose tubona muri telefone atari izo rwa downloadinze, ahubwo ari n'izo rwaguranye na telefone, ari uko settinga telefone, ku buryo telefone yawe uyikoresha neza ukabasha kuyikuramo byinshi mu biyigize bigufitiye akamaro. Kuko izi telefone ubundi ubwazo zifitemo ubushobozi bwinshi, ariko akenshi ariko tugarukira mu kuzikoresha gusa, guhamagara, WhatsApp, chat, kwitaba, kureba amafoto, nabyo ni byiza, ariko harimo n'ibindi byinshi byinshi bidufitiye akamaro kandi dukeneye kumenya, kuko izi telefone tuba twaziguze amafaranga menshi. Ni byiza rero ko n'ubushobozi bwazo bwose tubukoresha. Kuri uyu mwanya nifuje yuko tuganira cyangwa se kwigira hamwe ku bijyanye no gukoresha WhatsApp muri telefone. Twese nawe uri kureba iyi video kano kanya ufite WhatsApp muri telefone yawe, ariko rimwe na rimwe abenshi tuzi kuzinstala, ni byiza, ariko ntabwo tuzi ko izi WhatsApp dushobora kuzikoresha neza bikadufasha kurushaho. Uyu munsi rero nifuje ko tureba uburyo ki ushobora gutunga WhatsApp zirenze imwe muri telefone yawe, kandi imwe ariko birumvikana kuri nimero zitandukanye, kandi twese dufite nimero zirenze imwe. Nkomu yanjye, iyi ni telefone yanjye nuko igaragara, izi na application zirimo, ngira ngo murabona neza yuko harimo WhatsApp eshatu. Harimo imwe ngiyi, n'indi ngiyi hano, ni ya gatatu ngiyi. Cyangwa se wazamura gutya, naho urazibona ngizi WhatsApp eshatu ziregeranye. Zose ziri kwa WhatsApp, ndazikoresha zose, ariko buri yose nyikoresha bitewe n'icyo nshaka gukora. Uyu munsi rero nifuje yuko tuganira ku bijyanye no gukoreshereza ya WhatsApp muri telefone. Ushobora gutungamo n'eshatu, n'enye, n'eshanu, kuko habaho WhatsApp version nyinshi zitandukanye. Nk'iyo hagati ni GB WhatsApp, iyo ku ruhande ni WhatsApp Messenger isanzwe. Iyi nayo n'indi n'undi version ya WhatsApp irimo. Zose rero zirakora, zigahana message, zikazakira amajwi, amavideo nkuko dukoresha WhatsApp. Ariko tugiye kurebera hamwe uburyo ki izi WhatsApp ushobora kuzikoresha neza kandi zigagufasha kumanajinga imikoreshereze yawe ya social media. Ntabwo uyu munsi turi bwibande cyane ku gice kijyanye no kuinstala WhatsApp muri telefone, oya, ahubwo turareba ese ubundi kubera iki nkeneye WhatsApp eshatu muri telefone, kubera iki se nkeneye WhatsApp zirenze imwe muri telefone. Nitumara kubireba neza tukasanga kuko tubikeneye, noneho ku gice gikurikiyeho cy'iki kiganiro tuzareba ni gute noneho nshobora gushyira WhatsApp eshatu muri telefone. Ese ni gute nashyira WhatsApp ebyiri muri telefone imwe? Uyu munsi gahunda ihari ni ukubanza kumenya ese kuko nkeneye WhatsApp eshatu muri telefone. Yego, urazikeneye. Katurebe rero uburyo ki bikorwamo. Aha ntabwo ari itegeko ngo bikorwe nk'uko njyewe nabikoze, ariko ndakubwira uko nye mbikora, nawe uhereye aho ushoboye kuba noneho wahitamo kubikoresha mu bundi buryo. Ubusanzwe kuri WhatsApp tugira abakontakte bacu, abo twiganye, imiryango, inshuti, abavandimwe, n'iza nimero zose dutunze muri telefone. Mushobora kwandikirana umwe ku wundi, nkakubaza amakuru, ukansubiza uko waramutse, ibindi byose nyine hano urabibona ngaba. Aba ni abantu
bari muri telefone yanjye, kuri WhatsApp. Ariko ntabwo bigarukira aho gusa, tugira n'amagroupe. Urugero nk'aha ngaha urabona ko noneho dufite amagroupe ya WhatsApp. Dore ngaya. Noneho aha naho hazaho message bitewe na groupe urimo, ziturutse hirya no hino. Noneho rero kuki se nkeneye WhatsApp eshatu, nicyo kibazo twibazaga, cyangwa se kuki nkeneye ebyiri, cyangwa se kuki nkeneye imwe. Aha igisubizo kiroroshye, buri wese burya akeneye ordre mu byo akora. Akenshi iyo tugiye ku ma groupe usanga hari groupe ishoboye kwandika message zikagera no mu 100, 200, ngira ngo hano urabibona, hano hari 119, 354, 264, 150, n'izindi urabona ko hano rwose iyo WhatsApp irakora, ifite groupe nyinshi zitandukanye. Aha rero biragoye ko message imwe y'umuvandimwe unsuhuza yatakaye hagati y'izi groupe, biragoye ko guhita unayibona ngo uyisubize, umenye ko byihutirwa. Niyo mpamvu nkeneye WhatsApp izaza igashyikiraho za message nita ko ari iz'ingenzi. Hano izi ni za message mvuga ngo ni message z'ingenzi, abantu mpamagara tukandikirana bakeneye amakuru yihuta. Muri iyi groupe yindi, muri WhatsApp yindi, ndahashyira noneho ndavuga atangaha, ndashyiramo za groupe zose zimpa amakuru yo hirya no hino, nk'uko iyi groupe yirikwa, ibyabereye aha n'aha, izo ku kazi se bitewe n'ibyo nkora, nkanjye ndi mwarimu, urumva niyo mpamvu agomba kubonekamo, Rwanda Teachers, abarimu Educators, aho nize, n'amakuru asanzwe yatandukanye. Ariko kubera yuko akenshi hano message zihaje zitaba zihutirwa, abatikambishyire hano kuri WhatsApp yabyo, bityo cyagiye mfite umwanya, cyagiye mvuga ati kandebe uko isi yiriwe, nkajya kureba ku izi groupe noneho bimwe bitihutirwa. Ariko aha nkaba nahashyize za message zindi z'abantu ku giti cyabo. Numwe niduhora niduhoruka nkaguha nimero ya WhatsApp, nzaguha ya nimero iri installe muri WhatsApp y'ibyihutirwa, yaba abantu ngene yuko tuvugana byihutirwa. Ariko ninjya kujya muri groupe nzatanga ya nimero nkeneye kuyijya hano, noneho ho hari babandi ya makuru atihutirwa nubwo nayo nyakeneye. Hari indi WhatsApp ya gatatu, iyi ngiyi yo murayibona n'izina ryayo ryabibabwira, YouTube, AK Film Production, Savo Sub n'ibindi. Aha naho ni amagroupe akenshi, ariko hakazamo na inbox. Ariko izi inbox zose murabona ko nta n'imwe ifite izina, bivuga ngo ni abantu mu by'ukuri tutaziranye bitewe n'uburyo ki ibi n'indi mikorere wenda twazareho nyuma. Ariko ahanini ni groupe yindi noneho zitari amakuru, zitari icyo, ahubwo bitewe n'intego ushaka n'icyo uri gukora, business z'ubucuruzi se z'iki, noneho ni za groupe zindi zijya muri WhatsApp yindi. Birashoboka ko nakenera n'iya kane, wenda tuvuga ataba noneho muri WhatsApp ya kane ho ndi umucuruzi se, ariko mu bucuruzi bwanjye nkenera guhura n'abantu benshi batandukanye, none reka nshyiremo indi WhatsApp ya kane izajya ituma noneho menya ngo amakuru ahaje arebana na ba bantu gusa nkeneye. Nuko rero ubu ni bwo buryo ki dushoboye kugira WhatsApp zirenze eshatu muri telefoni imwe. Hari WhatsApp y'amakuru y'ingenzi cyangwa se yihutirwa, y'umuvandimwe usuhuza, iyo uri kwiganya umbaza uko bimeze, undangira akazi nkamurangira. Hari indi WhatsApp iya hano irimo za group zitandukanye z'amakuru anyuranye zo ku kazi, ariko nzi neza yuko amakuru azijemo atihutirwa. Hakaba na WhatsApp ya gatatu
ya yindi yo noneho nzi neza yuko ari ijyanye n'akazi ka buri munsi, mvuga ati hano ndahajya bitewe n'icyo ngiye gushakamo. Ariko kubera ko izi groupe ziba zandika cyane, si byiza yuko nzaza nkazivanga n'iyi. Nimbivanga hano bizaba ikibazo kuko message zihariye zizatakaramo. Ariko noneho ntibigarukira aho gusa, iyi nayo nubwo mayibona gutya nayo ifite n'umwanya wa groupe. Hano murabona ko hari chat, group, status na calls. Noneho nitujya kuri chat. Chat ni ba bantu muri rusange. Nitujya kuri groups, hano n'ubundi hari ama group, ariko ni ama group atagira message nyinshi mu busanzwe. Hanyura message uzi neza yuko ari message z'ingenzi. Uzi neza ko ari message n'ubundi z'abavandimwe. Abantu barimo hano muri izi group akenshi ni abantu muziranye. Bivuge ngo icyo akubwiye na information aguhaye ni ikibazo akubaza, ariko ku buryo utavuga ati ofet ni message udashobora kwirengagiza. Message yose ije muri group ya hano umekinga sure yuko wayisomye. Ugomba kuvuga ati message ngomba kuyisoma kuko ni message y'ingenzi. Aho byari bikivanze. Hano ni umuvandimwe universe ya WhatsApp, tuzayireba ejo. Ituma ubasha kuvangura chat z'umuntu umwe ku wundi na group, ntabwo bizira hamwe biza bitandukanye. Ariko nituza kuri WhatsApp yindi hano message ziraha, ngira ngo biragoye ko naza kubona umwanya wo kusoma message 300 z'abantu ntazi. Okay, ni comment ku makuru yatanzwe uyu munsi batoye Miss Rwanda. Okay, tugatangira ese ubundi bimaze iki Miss, tukareba byinshi comment buri wese kwa byumva. Ibyo byose akenshi si na ngombwa ngo njye mbisubiremo mbisome. Hano Rwanda Teachers utureje ko amaze guhemba ibiki, bashora zatangira mu kwa 9, ibi nabisoma cyangwa si nabisome ntacyo nabavombye. Ariko message yaje hano muri WhatsApp ya mbere, nkabanze ngo iyo message ngomba kuyisoma kuko harimo information nkeneye. Hano kuri message ya gatatu, ni kuri WhatsApp ya gatatu, ni ibijyanye akenshi nayo hari ibijyanye na YouTube kuko nyine birumvikana. Niba ndi gukora iyi video nkeneye ko izarebwa. Hari strategy rero zikoreshwa nyinshi zitandukanye mu kuyipromotinga, mu kuyamamaza. Iyo WhatsApp ibimfashamo cyane. Ariko nawe mu kazi kawe ushoboye kuba uri umukomisiyoneri, hano ukashyira WhatsApp yabako, ukashyiramo groupe z'abakomisiyoneri gusa kugira ngo amakuru ajyanye nabyo ntajya gucika. Ushoboye kuba uri umuganga ugashyiramo groupe z'abaganga n'ibindi bijyanye nabyo kugira ngo ayo makuru atazagucika. Uzamenya aho uyashaka byihuse, utagiye kuyashakira mu yandi menshi utizeye ko uhita uyageraho. Kuko njye hano iyo nivuze ati kanze ndebe abantu banyandikiye, ntabwo bisaba gushaka mpita ndeba aho gato nta message ihari burya. No muri za groupe se naho nta yindi message ihari. Okay, nuba nta kiyoterwa kiri kuri WhatsApp kandi yo kureba mu makuru noneho yiriwe avuga ku isi nahitaza hano. Tunona ko hari message nyinshi, byagenze gute? Ejo hari kuwa gatanu bashyinguye uwahoze ari umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Buriya niyo mpamvu abantu babikomaseho cyane. Uyu munsi habonetse abarwayi benshi ba coronavirusi, buriya niyo mpamvu. Bari museko nabo bavuze cyane. Ni uko turi mu minsi turere turi guhemba, buriya niyo mpamvu. Ariko aha mu by'ukuri nta makuru yihutirwa ahari. Ariko noneho ngeneye gupromotinga ya video yanjye. Kanjye muri za groupe WhatsApp zibimfashamo n'ibindi nk'ibyo. Uyu munsi rero numva ari ibyo twateganyije ko tuganira, ariko dukunda abahoraho mujye muhora mugaruka. Ejo ikiganiro gikurikiraho noneho tuzareba uburyo bwo gushyiriza WhatsApp zose muri telefone imwe kandi zigakora neza. Twibuke ko uyu munsi kwari ukureba ese koko birakenewe gushyira WhatsApp nyinshi muri telefone imwe. Yego, dusanze bikenewe. Noneho ubwo dusanze bikenewe byakorwa bite?
Turabararitse rero ku munsi w'ejo, ikiganiro gikurikiyeho icyo tubasaba ni ugukora like, share, comment, mukatubwira ibitagenda neza, ibyo twakosora, ibyo twakongeramo, inama zanyu ziba zikenewe, ndetse mushobora no kudupropoza ati ubutaha muzavuge kuri ibi. Ndetse ikintu cy'ingenzi cyane na subscribe, kandaho subscribe kugira ngo uduhe iyo support n'ubutaha tuzabashe gukora ibindi byiza kandi bikunyuze. Murakoze cyane, twese hamwe dukomeze kugira ibihe byiza.